aravuga ngo ariko Theo yari yaramuhishe amubwira ngo ntazabivuga, ariko mu magambo abiri nakunze harimo ijambo rivuga ngo Theo yamwandikishije mu irangamimerere. Ubwo niko kantu nshaka guheraho. Chapitre ya kabiri nakunze, umudamu we yatanze aravuga ngo ntacyo yigeze anyima, yahahiraga urugo. Rero Pamphile yaravuze ati bisa nko guterekera. Turebye mu byo guterekera pe nibyo bavuga, ntabwo imirimo yakoze nibyo yakoze ari byo, yakagombye kubikorera hariya. Ivuriro Amizero Life Center iri ni rya vuriro rihangamura indwara zananiranye maze waryisunza agacukubiri no guhoragaraguzwa gati n'amagara. Mu ivuriro Amizero Life Center tuvura indwara zitandukanye zirimo indwara zifata igogora, indwara zifata ubuhumekero, izifata imitsi ndetse n'izindi. Twabibutsa kandi ko mu ivuriro Amizero Life Center tubafitiye na serivisi zitandukanye zirimo aromatherapy aribyo kuvuga ubuvuzi buvurisha impumuro, hydrotherapy ubuvuzi buvurisha amazi, physiotherapy ndetse na massage aribyo kuvuga kugorora ingingo ndetse n'ubujyanama ku mirire. Muri iri vuriro kandi tubafitiye produits zitandukanye zirimo nka care solution ku bagabo ndetse na care woman ku bagore. Ni mu gihe kandi muri iri vuriro Amizero Life Center tubafitiye umuti uhangamura amibe wa IB. Ukeneye serivisi zacu ushobora kudusanga mu mujyi wa Kigali, ni hafi ya gare ya Kimironko umanutse gato kasi buryo hafi y'akagari ka Nyagatovu, cyangwa mukaduhamagara kuri telefone igendanwa nimero 0782 72 42 29 ndetse na 0722 52 71 146. Ivuriro Amizero Life Center, igisubizo ku buzima. Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo, urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Reka nizere ko ibihe byanyu bimeze neza cyane abakunzi b'urugendo online TV bari mu bice bitandukanye mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda. Ndabasuhuje cyane, nitwa Gakire, nkomeje urugendo rwanjye rwerekeza mu bice bitandukanye cyangwa se tugakora ibiganiro bigiye bitandukanye. Iby'uyu munsi ibyo tugiye gukora, kanizere ko wowe ufunguye telefone yawe cyangwa se machine yawe ugiye kureba ikiganiro umeze neza. Nimba utameze neza, twizere Imana yo mu ijuru cyangwa se dusaba Imana ko ariyo yahindura amateka cyangwa se yakuremera amashimwe mu buzima bwawe. Ngarukanye na Adrien. Yes, ashimwe Adrien. Yes, ahimbazwe sana. Umeze neza cyane? Meze neza. Ndumva ndi mu mwuka ameze nk'umuntu uri ku gatuti. Ariko ubundi wazantumye mu cyumba cyawe nkaza kubwiriza. Uzaze. Nigeze njya mu rusengero ndi kumwe na Jerry. Bampa gatuti. Jerry arumirwa, nibwo bwa mbere ari yumvishe. Jerry yabwirije neza. Reka da. No, icyari gisekeje. Ni public nene mfite, nukuvuga ngo abantu bose bari barimo aho ngaho cyari giterane. Pastor mbona mwe nyuma aravuga ngo ngwino nasuhuza abantu. Haleluya rero kujya imbere. Byashimishije abantu bose bari aho bagakoma amashyi, akantu kose navugaga bagakoma amashyi. Ndavuga kumbi babagabo barwaniraga kuza imbere ari aya mashyi. Oya ntabwo ari amashyi. Ntabwo ari amashyatsi cyane. N'umurimo w'Imana, ariko by the way nicyo ubwo byenda wari ufite audience nini abantu bakagukunda. Ari igihe umuntu aba ari konveka akavuga agakonveka abantu. Yego. Ariko Imana yabwa icyubahiro. Imana ihabwa icyubahiro. Umeze neza cyane Adrien? Meze neza, ubugingo ni buzima, ibindi muri rusange byo abari imvange. Ubuzima namaze kumenyera ko urumwe mu bakozi b'Imana. Reka njye mvuga gutya kubera ko iyi mihanda cyangwa se ibintu bya YouTube bimazemo igihe. Umaze nawe igihe uri kuri YouTube, ariko nabonye uburyo witwaramo ni byiza. Imana izagukomereza uwo murongo. Amen. Rimwe na rimwe baraza bakagenda cyangwa se bakijandika. Ntabwo ujya ukunda kwijandika cyane, uvugisha ukuri kandi Imana ikomeze guhagarareho. Amen. Byose rero tubishobozwa na Kristo duha imbaraga. Reka tubanze dusenga Imana. Mu izina rya Yesu Kristo, Imana nkuru, Imana ikomeye, Kristo umugaba w'ingabo z'ikirenga, uvuga bikaba yategeka bikamwumvira, uduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuganire mwami. Shyikira abakurikirana iki kiganiro, puzura umwuka wera bahembuke, imbaraga z'Imana
ikora imirimo n'ibitangaza zururukane natwe umuntu wese ukurikira iki kiganiro ahembuke acyambariremo imbaraga feva y'Imana ibane natwe Kristo turagutumiye kugira ngo ibyo ugambirira mw'iri teraniro ringana gutya imbaga ingana gutya ndasabye kugira ngo bahembukire babohoke imbaraga z'Imana zikora ibikomeye abarizo zibana natwe ganza kandi utegeke Kristo unshyigikire Sam unshyigikire cameraman iby'Imana igambirira abari byo biba abadukurikiranye bose bahembuke feva y'Imana ibane natwe kubaka ubwami bwawe Kristo mu izina ryawe amen amena amena ikaze nanone hano hamaze kuba mu rugo ku rugendo online tv ndabashimiye nabonye bakunda ijambo ry'Imana ngira ngo abantu bari kureba iki kiganiro hari uburyo nahamagaye adiriye nkuku ngenda mubaza ariko nanone ntafata umwanya wo kubwiriza ijambo ry'Imana ngira ngo umuntu abantu bakunda adiriye channel ye bayita Beteri TV ngira ngo ubwo twayipininze munsi y'iki kiganiro uhita uri kureba iki kiganiro ugisoza uhita umanuka muri comment uhita ukora subscribe kuri Beteri TV hariho ijambo ry'Imana nuvuga ngo hariho inyigisho zirambuye ukunda adiriye hano tuba tumufite iminota mike ariko hariya uzamwumva iminota myinshi cyane mubasha kuganira kandi rwose Sam Imana igiguha umugisha nubwo nawe uri kuvuga ibyo ariko Imana iguha umugisha ndashima wowe nawe ndagushimira buriya hari igihe abantu bakunda kuvuga neza abantu kuko bari inyuma ya kamera abandi bakabavuga bapfuye rwose wowe na mukameramani wawe mugana abantu ngo ni umukameramani Sabene wavuze ngo Kadafi ni umukameramani umukamezi bakamejeje wowe na Jerry rwose ndabashimira Imana ijye ibaho umugisha bazagukunda Jerry ntago abantu baba bamuzi hari naramupostinze umuntu aravuga ngo ngo kumbi kameramani w'urugendo ni boga kandi uwo muntu wabivuze ni umuntu kazisha kandi Gerard Singo sawa ariko zagira icyo yibwira ni umusore mwiza utuje abantu bashaka nimero ya Jerry mujye munyandikiranye bahe ashobora no kugufotora mu bukwe ashaka kugufotora ufite anniversaire akora video buriya Jerry akora video z'indirimbo nziza narabibonye kageze ko abantu bamuhe akazi umukeneye wanyuraho wanyandikiye rwose uba wamugezeho nta kibazo buriya mvugishije ukuri kandi gukoresha umukameramani ukijijwe abari byiza aguhera amashusho ku gihe buriya mvugishije ukuri uri kuvuga Beteri TV ariko mfite urumva nkorana n'abanyamakuru ibiganiro byinshi ijambo ry'Imana kujya inama no gusharinga ibitekerezo uko numva ibintu nuko nundi yabyumva ariko mu by'ukuri ntakubeshye yego nabaye nk'ukorwa ku maso aho Jerry nawe dusa nkaho twatangiye kuzajya dukorana ibiganiro uzi neza ko tutabeshyanye kamera nkoresha ari yawe tutuvugishije ukuri nk'abakristo yego tudafite kurya imbebya ni yawe rwose na Jerry niwe ujya umfasha akanyeditingira mwese Imana ibaho umugisha rero wakomeje uvuga byiza byindi gihe kizagera mbivuga ariko vraiment abantu bo ku rugendo bajye bagukunda ntago uri mubi urumva nca mu Imana inkomeze kuko urugendo rurakomeje umuntu bita wowe rwose Sam Gakire n'umuntu bita Baraka TV yego mbasabiye umugisha hari ukuntu muteye amen n'abandi banyamakuru benshi buriya na Evode ni umwana mwiza cyane ariko by the way Imana ibaho umugisha urakoze gushima cyane adirengera ngo tuba tumufite dukunda kuganira nawe na nimero tuzishyira hejuru abantu bamukeneye babasha kuzibona adiriye twagiye dukorana mbo ntago adiriye muzi imbere impamvu dutangiye gukorana vuba hari uburyo mbere nyine yarateye ariko nubu niko agiteye da ntarahinda ntabwo ngo twakunda gukora ibiganiro twatwitse n'abapasiteri akavuga ati ngewe muzantumire nze kubwiriza ijambo ry'Imana cyangwa nimvu ngira ibyo mvuga byubaka abantu apana kuza muri ibyo bintu byanyu byo guterana amagambo kuri social media kabira twari turi yego biriya bintu nta nubwo ari byiza cyane ngira ngo ariko buriya Samo tujye tuvugisha ukuri uretse ko nta muntu wasebye undi cyangwa wavuga n'undi ariko tuvuga ukuri nimba tuvuga ukuri koko
nkaba ndi umukristo mpagaze ku iyi kamera n'Imana izambaza ibyo navuze. Ni gute umuntu yitwa pastor akitwa prophet akitwa evangelist akaza kuvuga ijambo ry'Imana akaza no kuvuga ibya Gakire uko byagenze nuko noneho rero tutaroma akabivuga nk'umuntu wari uhari ariko umuntu atanga igitekerezo natwe tujya tubikora tujya dukora n'inkuru zo gutanga ibitekerezo ukavuga ati byavuzwe gutya wowe ubyiyumviro byawe byumva gute. Icyo ni igitekerezo ariko kumanuka umuntu detaye oshya umuzi nanjye adresse sindivuga ngo ni mari ariko ukamanuka umuntu detaye ukamuvuga a z byose ukabivuga kandi igitangaza kimwe kiriho Samu ukavuga ibibi byiwe gusa ntuvuga icyiza gusa ukibaza umuntu ni negative gusa nta byiza agira noneho igitangaza arakavugwa n'umuvuga butumwa sibyo umuvuga butumwa batarakura arakavugwa n'umuhanuzi ibyo ni byiza none se oya pastor biroroshye yego afata apotre uri kuvuga ubusutwa akavuga ntavuga ijambo ry'Imana byonyine mu murimo wa apostles intumwa nta mwanya yabo no kuvuga ubusa ariko kumva kanaka na kanaka bicariye ku muntu bari kuvuga noneho rero hari abo njya mbona nkabona barutwa na mitsutsu cyangwa uriya nsabi n'aba comedy bariya bavuga basetsa abantu bakabishyura kandi bari muri sekira isi irabizi ari kuvuga ibintu wagira ngo ni ibya mitsutsu kubona umupastor ari kuvuga ukagera ibintu ni bya sabi ese ibintu tuvuga birungurande biri mu buhe bwami gutanga igitekerezo ni byiza ariko se ngendereye iki nukubaka ubwami bw'Imana cyangwa nukwiyumva aho ndahaza kuba kubariza ibibazo biri ntago iki kiganiro turi buze gugitinda ibintu byinshi cyane urumva urumwe mu bantu twaganiriye nyakwigendera Past Theogene Imana muhiruko dashira agenda uravuga ati hari nukuvuga ngo nyuma y'urupfu rwe havuzwe ibintu byinshi nanjye ari byo navuze wavuze ko hakiri n'ibindi ndetse ibi kivugo bizaza kuko nukuvuga ngo agipfa barabizi kiriya gihe cyo gushyingura zari intambara n'ibiki nyuma yaho haza famiye ye nyuma hagenda hazo duki abantu bamwe bakabyita ko ari gushinyagurira basigaye gushinyagurira nyakwigendera ubu noneho hongeye haza ibindi bintu ngo ba ku mwana wa Past Theogene yasize ibyo bintu ntabwo biri gukorwa ntabwo byakozwe na Gakire nk'umunyamakuru ko ngiye ntago ndi umuvuga butumwa ntago byakozwe n'undi munyamakuru mugenzi wanjye vuga BTN cyangwa uvuge TV1 ntabwo ari papi waje gufata iyo nkuru ntabwo ari indi nkuru twabonye wenda ku macano bijya tuvuga ngo nugutwika iyo nkuru wabonaga biri imbere cyangwa se bihangayikishije cyane cyangwa se bishishikaje abo twakwita ngo nabakozi b'Imana ko ngira ngo nabonye umuntu bita Pastor Claude na harya ni Bishop Gerard mbona abantu bose bose bahagurutse no kuvuga bari kwerekana ibimenyetso by'umwana ngo Past Theogene yasize abyaye nubwo ndi buze kubikoraho inkuru kuko nanjye mbifiteho amakuru noneho mbifiteho amakuru ko kuri ya mudamu n'umuturanyi yego ndanamuzi na mbere ndanamuza byara uriya mwana ubwo abantu baraza gukurikira ikindi kiganiro ndi bushyire hanze nibuze gutanga verisiyo yanjye wenda nubwo nyina w'umwana bari uzi se w'umwana ariko nzi undi muntu witwaga se w'uriya mwana ubwo nabyo nzabitangaho nanjye igitekerezo noneho mbwira amagambo wavugaga ati bizakomeza kuri Past Theogene bizakomeza noneho bikaba biri no kuvugwa n'abakozi b'Imana ubona bikwiriye ese abakozi b'Imana bagakwiriye gukora iki wenda tuvuge ko ibi ngibi n'ubundi nimba byaranabaye ntabwo ndi bubihakane cyangwa ngo mbyemere nimba byarabaye ni nabyo koko umwana arahari ni umugisha wenda nzi ko mama w'umwana ubwe twavuganye ambwira ko n'ubundi mama pasiteri yari yaramubujije kuza kuri social media ngo n'abariya n'ubundi bamuganirije ngo azi ko batari bubishyire hanze urumva ko abizi yego ananabyemera kuba bizi kuba yaramubujije ubwo nuko hari uburyo abyemera none izi nkuru za
kwirakwizwe n'abakozi b'Imana bagenzi bawe ni ukurwanira ku murimo w'Imana tubyite kwa kundi ngo kurwanira ku murimo w'Imana ndakoresha uburyo bubiri bw'amagambo abiri ajya gusa ariko aratandukanye uzi neza ko twakoze ikiganiro hano abantu benshi bavuga ibintu byinshi hari umunyamakuru kare twakoze ikiganiro ndamwana hari ikiganiro nakoze ku rugendo online TV bigitangira ariko ndabyibuka inkuru nyimenya twase dukora ikiganiro nge nawe yego tumaze kugikora undi muntu wakoze ikiganiro cyateje polemique intambara n'umuntu biterize nawe ni inshuti yanjye erizo kuri BTN TV ni inshuti yanjye agira YouTube ngira ngo wari uri gusobanura twibutsa abantu ho gato wari uri gusobanura ukuntu abantu badakwiriye guhita baha umuntu ijuru yego mvuga nti ijuru ni Imana iritanga rimenywa n'umutima w'umuntu ndetse n'Imana yonyine abantu baravuga ati Adriane watukanye uri biteza ibintu byinshi noneho matarutse havamo umuvugabutumwa agira YouTube channel nawe akora ikiganiro avuga ku bantu bakoze inkuru za zindi zaje z'ibitambo bavuga ko batanze ibitambo nawe aravuga ati muri gushinyagurira umuntu umukozi w'Imana ataranahora mu nyuma ejo bundi nawe yakoze inkuru avuga ati madamu uri gukora ibintu bisa nko guterekera hariho n'abashyizeho agakato bavuga ngo Pamphile yavuze ngo madamu Theo yaterekereye ariko ni ukumubeshyera yaravuze ngo yaterekereye kubera ko yasuye urumva habaye kwibuka amaze kwibuka bavuga ko muri uko kwibuka banatangije foundation umuryango ministries yo gufasha abantu harimo nyine biriya by'abana yego noneho abitangiza ku irimbi nabyo byateje polemique avuga nyine ko igikorwa cyatangiye Pamphile aravuga ati ibintu muri gusa nk'abaterekera ntago ari byiza ntago byagombye kugira acyaha mu gihe ibyo bintu byari bikirimo hahise haza indi ntambara haje umwana avuga ati umwana ariko hari ibintu bibiri nakunze nakundiye Theo nubwo yatashye ariko izina ry'abantu bararizi kubera ko umugisha n'ubahanda umugisha uba ku muntu yego yaratashye umubiri twarawubuze ariko ibikorwa nibyo yavuze bimwe turacyabikurikira n'abantu biracyabafasha nicyo nshaka kuvuga cyatumye numva nanatanga igitekerezo buriya abantu twihutira kuvuga ariko urugendo rw'umuntu ruba ruzwi n'umutima we n'uwo babikoranye n'Imana cyane ko burya ababurana ari babiri umwe aba yigiza nkana burya Yosefu yakiza kwerekana ibihamya ukuri ntago kwari gutsinda nta kuri yari afite Yosefu ngo muka Potifari yari afite ibimenyetso n'ibihamya bigaragaza ko baryamanye kandi ko umwana kuko yamufashe ku ngufu nta muntu ubundi ubukwiriye kwezwa nta n'ubu ukwiriye gushinjwa ibintu 100%. Ibyo niko kuri none rero ikintu nakunze yavuze ngo umwana ifoto zagaragaye aranavuga ngo ariko Theo yari yaramuhishe amubwira ngo ntazabivuga ariko mu magambo abiri nakunze harimo ijambo rivuga ngo Theo yamwandikishije mu irangamimerere ubwo niko kantu nshaka guheraho chapitre ya kabiri nakunze umudamu we yatanze aravuga ngo ntacyo yigeza nyima yahahiraga urugo uze kukakata yego uze kugashyiramo ako kantu yavuze yahahiraga urugo nk'uko yahahiraga urugo rwe urabyumva yitaga ku mwana nk'uko yitaga ku muryango we uriya mudamu turaturanye hano hirya ndamuzi none icyo nshaka abayeho neza ubona ameze neza igitekerezo nshaka kuvuga rero abantu dukunda gusifura aho byacitse mbese twabaye ba nyamugijya nino turi ba nyamugiyo bigiye
ubwo nimara kuvuga ibyo ndajya nagana no ku gitekerezo cyanjye nkanjadiriye n'ibyo ngibyo rumbaje ati abakozi b'Imana ntiwumva none akavuga ko yanakoze icyaha afite inshingano za gipastorale ari pasiteri reka nkubwire ikosa ritandukanye n'icyaha yego pastor aba yarakoze n'iryo kosa agakora icyaha cy'ubusambanyi akabyarana n'uwo muntu umurungi Diane yego niko yitwa yego bakabyarana icyaha cyari gutuma Imana imuhana Imana ikamuhana nuko umwana atari kumwandikisha mu irangamimerere ariko mu bimenyetso yavuze ko umwana yandikishije ikindi cya kabiri nuko atari gukora inshingano za kibyeyi aha noneho sasa niho ngiye kuvugira biramarira iki abantu biramarira iki sosiyete by'umwihariko parite y'ivugabutumwa inyungu iri buze uretse gusenya no kuribata no kurandura ibyo umuntu yakoze inyungu iri buze kubamo ni iyihe ko umuntu avuga ko yabyaye hanze kandi icyiza kirimo yarabyaye ariko yarareze yego ikindi cya kabiri yakoze icyaha arangije yandikisha umwana ayo ni amakosa leta ihanira ko umubyeyi yabyara ntakoresha ingano n'Imana n'ibintu bihanira ariko umuntu yasambanya ubundi ngira ngo ikosa ririmo ikosa rya mbere byakozwe na pasiteri none se tuganire kuko bikozwe na Samu Gakire ibi nibyo bijya bituma njya nanga kuvuga abo bantu bo barejejwe ubwabo babivuga abo ntago tuzi imico yabo n'imbuto zabo uretse gato iminsi y'igisambo ntiragera oya ntiragera guteze nta muntu ibikorwa bakora uretse gato ntago biriko birajya kuri kamera bibiri iravuga ngo nimutemezwa n'ibyo mvuga muzemezwa n'ibyo nkora ibi bavamo ubwabyo birejejwe ntuzabikate kandi barwanira ishyaka umurimo w'Imana nibyo nerekare ngo barwanira ishyaka umurimo w'Imana no urabihakana ute mu gihe bavuga ati tubabajwe no kubona no babajwe no kubona se Theo ntago yamwandikije mu gitabo kirangamimerere aho byari kubabazwa biteye gahinda nuko Theo aba ataramwandikije ubwo ngira ngo muri voice note yego muri voice note uzajye kuri Jajana TV ushyiremo voice note ikiganiro bagiranye yaravuze ati umwana yanditse mu irangamimerere yanakoraga inshingano n'uwo mudamu arabihamiriza neza kandi ntawe uzi neza ko uwo mubyeyi nawe yejejwe uretse ko abantu bakunda kwezwa mukunda kweza abantu byacitse bakunda gusifura n'abafana abantu b'iki gihe ntabwo mushaka kwinjira mu ijambo ry'Imana sibyo Dawidi yaguye mu ntege nke z'ubusambanyi bigera no ku rwego Imana imubwira ngo abagore bose naguhaye ntibari bakunejeje na muka uri iki mushaka wari kumufata ariko wiciye iki uriya Imana yaramubabariye nubwo umwana babyaranye yapfuye ariko mu nyuma muka uriya yaje kuba umugore wa Dawidi yego intege nkeya zibaho ahubwo icyo bigiye uri kumbwira ngo bari kurwanira ishyaka ry'umurimo w'Imana ni ukuvuga ngo njyewe bakora uretse ngo usobanure ntavuga butumwa ririmo nta no kuvuga ngo bashyire umuntu ku kabarore oya uzi neza ko ntajya nkunda ibi bintu bikebura abandi bashumba ntago bibakebura abo bandi bashumba se bo barejejwe nyine ahubwo bituma bavuga ati buriya yego hari ibintu bitatu bitabeshywa ikintu cya mbere kitabeshywa ni umutima w'umuntu icya kabiri ni Imana gatatu ni Satani ntiwayibeshya ngo uri mu pastor ukorera Imana Satani abona uri ingegera parito kandi abona uri mugenzi we ibikorwa byawe n'ibyo uvuga bimukorera chapitre ya 2 Satani Imana ndi wayibwira ngo urasenga izi neza kudasenga ikindi cya gatatu umutima wawe ntushobora kuwubeshya ko uri imfura uri inyangamugayo Imana ibona uri inkozi y'ibibi
n'umutima ubikubwira. Umutima urakubwira ati wowe uri gukomveka abantu ariko ngewe ndabizi neza kuri kubabeshya. Ibyo bintu ntibibeshywa. Rero kubeshya societe ngo muri kubaka ubwami bw'Imana buriya abo bose uretse ko ndashaka kubivuga mu mazina sinkunda kuvuga abantu mu mazina bose ubajyanye mu cyumba cy'amasengesho ukazana kagapimo bita termometre kagapimo ubushyuhe ukazana abanyempano bafite impano z'Imana bakabatuza cyangwa uretse n'ibyo tukajya mu cyumba cy'amasengesho iwanjye icyumba cy'amasengesho yego mfite ari abakobwa babiri ibi muvuga waca mu idirishya twabacisha mu idirishya bamwe pasiteri mu idirishya aya ubusapotere yaza mu cyumba cyawe ukamunyuza mu idirishya yaravuze ngo byaramenyekanye niba itaramenyekana bizamenyekana ngo wirirwa mu rusengero Imana ntikubone ugatanga amaturo yawe Imana ntikubone arabanga amafaranga yawe utanga udakijijwe yamarira ikimana ngo birarutwa nuko wabanza ukareka ayo maturo n'ibyo ukora ukabanza ugakizwa neza bazabanze basubire kuri Yorodani bakizwe ntago ari byiza. Ikindi cya kabiri uretse ko dukunda no kuvuga iki gihe uriya mubyeyi arimo si icyo gukora ibintu abantu bari gukora si cyo kublamingana. Uhe mubyeyi uriya Madame Theo ari mu gihe kimeze gute umutima we uracyafite ihungabana. Mbonera mbwire n'abantu bavuze ngo uriya mubyeyi yaterekereye Pamfili yatanze igitekerezo neza yaravuze ngo bisa nko guterekera yiyamana idini anytime tujya tuvuga amadini I'm very sorry bajya bantumira nkabwiriza nanjye ndumwe mu bamembazi banye ndumuvuga butumwa negeje ijambo ry'Imana ariko sinjya nkunda idini ni idini buriya reka nkubwire Sam idini cyo rikora ari kwambika umwambaro w'umweru izi neza kuri igikara. Rero Pamfili yaravuze ati bisa nko guterekera turebye mu byo guterekera pe nibyo bavuga ntago imirimo yakoze nibyo yakoze ari byo yakagombye kubikorera hariya ariko nabwo ushize muri logique inyurabwenge wabyumva no kuvuga ngo icyo yakoze cyo kujya kumva kwirimba kahatangiriza foundation ko batavuze ko se yaterekereye asoma ifoto mu rusengero Nyarugenge ko byabereye ku rusengero ntago byabereye kwirimbi gusoma ifoto none se Sam uranyemera tuvuga ukuri yego kirinje kuvuga kandi ntugikate nta kibazo kandi ukinsubiza ibyo guterekera ubundi Bibiliya yemera ko umuntu bamusezerera mu rusengero ibyo byitwa iki? Bibiliya yemera ko bamusezerera mu rusengero no apana we tumukuremo ndavuga aba bantu bose bapfuye yego ubwo nibyo nyine tujya kugira ngo umuntu akijijwe afite ahantu abarizwa mu itorero iyo tuvuga ngo ibizira byarinjiye ujye witonda nta murambo winjiraga mu nzu y'Imana si iterambere ryabizanye bavuga ko ari umubiri wa nyakwigendera ntago ari umurahambo ese umuntu aje mu mwuka byitwiki uriya bari umubiri mu rwego rwo kubiha icyubahiro iyo umuntu ariko ni Ikinyarwanda ubwo ni nk'abandi bavuga umurambo intumbi none se buretse gato ntago umuntu ashobora gupfa mu mwuka abapfuye mu mwuka ariko bagenda bahagaze byitwa iki si intumbi abagenda bahagaze ni za ntumbi bavuze z'abahanuzi none se niziriho zigenda none se tuvuge ko abangaba bavuga ibi byose bo ari abanyamwuka abangaba kubera ko ntabwo twari yego ntabwo uri kunteranya n'abantu nta ya termometre twe twabashyira muri Imana ntabwo uri kunteranya n'abantu niba mvuga n'ibitekerezo bindimo sibyo kandi ndi kubivuga ku ishyaka ry'umurimo w'Imana tuganire noneho n'aba babivuze ubise intumbi nawe none se mu bugingo baramufitemo ati nizo zitembere reka amatwi ndabizi neza ko ikinyoma gihuriyeho abantu benshi mu isi nicyo bitukura yego isi nta kinyoma isi nta kurigira ukuri kuba mu isi ni kumwe kukubwire ni ikintu cyitwa urupfu
niko kuri urupfu nibwo butabera buhaba mu isi naho ibindi byo ni ibinyoma ukize arushaho kurenganya abantu mu isi niyo mahame umutindi arushaho kuba umutindi niyo mahame abantu bubatse izina ku kinyoma barushaho gukomveka abantu no gushaka abasponsa kugira ngo bakunde bigwirizeho imitima nta bapastori urutse kumva badutse baje ntabo wumvise bafite abayoboke abagarutse mu Rwanda ntabo wumvise rundakarire oya hari nabandi bagiye fire barejejwe ba fire se ko ntibazura abantu umva Yesu yaravuze ngo nimwumva abantu bose bavuga ngo nguriya hari ntimuzageyo ubusaba barwayi babashyira ntibakira Yesu yavuze biravuga abaroma 8 abaroma 10 umurongo wa 3 haruvuga ngo bavuga ko bafite ishyaka ry'Imana ariko ishyaka ritava mu bwenge ishyaka ritava mu bwenge niki nabantu bavuga ngo bakorera Imana kandi batejejwe nabavuga ngo barejejwe n'abapastor nabavuga butumwa turabashumba mwisi y'umwuka twarabaye intumbi zigenda zajo zinyahuko none se ko numva abantu babibreminga cyangwa n'abantu ntitubyumva kimwe buriya muka Potifari yari iki mu bugingo ntabwo ari intumbi ekute nsubiza ntabwo ari intumbi none se Yosefu ntabwo bavuze ko ari umugome ntabwo bavuze ko ari umugome ati wowe tugukuye mu buboye tuguha kutubwira ati urugo rwose rutware amazina turayaguhaye none mwana wanjye koko narakubwiye ngo byose urabyemerewe n'umugore buri ibintu bidakinishwa n'umugore na Bibiliya ntabwo ibyemera n'umugore wanjye uramufashe kandi muka Potifari irari yari ryaramwishe kandi Bibiliya imvuka ivuga n'ibitabo bya commentaire bitabo bya commentaire biblique zivuga ko muka Yosef abagore bose b'ibwami bari baramupfuye bari bafite irari bamushaka ariko muka Potifari aravuga ati ngwino mu cyumba ngomba kumvuka abaheburayo bamera Yosef nawe aravuga ati hoya abaheburayo basukwa ntabwo mbyemera abaheburayo basukwa muka Potifari atuma mpereza numva uko bimera iyo bigeze ku kantu ko kuri Yosefu urubanza rufite ibihamya n'Uwiteka ujya uruburana wenyine harya Yosefu yakoresheje intwaro ni kwiruka ubundi niyo ntwaro yanyuma ibisigaye hari ahantu urebe ukuntu bamutikura aje wawe buretse gato ngubwire buretse ugiye kuvuga ko ubusambanyi utatokesha intwaro aba ari ukwiruka utokesha ngo iki mwizira rya wajina na Yesu toka satani umukobwa yakweretse ibice by'umubiri by'ibanga watokesha da umudayimoni agapfa ngura umunyamwuka igitsina cyagiye kirimbura abapasitoro n'ubu turabafite bahagaze bapfuye buretse gato babwiriza duhanura bituma abantu bahagwa nawe uhagaze imbere yanjye Sam uzabishinga abakobwa bareba ukuntu usa n'ukuntu umeze azakwereka ibanga ni kuvuga ngo kata ya nyuma ni ukwiruka umva ukuntu Salomo yavuze ko yahuye nabo yaravuze ngo mwana wanjye cukubiri n'uyu mudamu ufite iminwa yoroshye imeze nk'isize ubuki n'amavuta ngarika inzira ze zikagikuzimu amagambo uzareba abasore babasambanye ukuntu bagira amagambo meza I love you je t'aime ari n'ukuntu bigira abamarayika ukagira ngo koko ukagira ngo ni marayika w'umucyo wamanutse nawe yaba yari umukozi w'Imana w'umusambanyi nawe mu rusengero aba yafite ugiye gutuma mvuga kari murori umuntu none uri guteretesha ijambo ry'Imana ugira ngo mwuka wera arahari enshwe we tuzasenga ubyumva uti uzabohoka kumbi mu kandi kanya akavuga ati uzaze ndakariso ngukore deliverance tujyane ku musozi nuko abadamu benshi batajya bivuga n'abakobwa benshi abanga kwiyicira iki CV yabo kandi Jerry ibi bintu bifiteho ubuhamya by'abarokore basambanira mu butayu deliverance arewe rero kumbwira ngo runaka turabafite basifura bafite abana ndugu yangu titire sigeranyo kigaragaza cyo ko umuntu akijijwe
ibyo kuvuga ngo ni pasitoro ngo ni revera aposozi n'igihe tuvuga ati abantu bakavuga ati ariko ni abakozi b'Imana barabisigiwe. Ndaguhakaniye abantu bari mu uyu murimo bose siko babihamagariwe. Harimo intumwa za Satani abihamagaye n'intumwa z'Imana. Rero kumbwira ngo ibyo reka buretse manze nkubaze ibyo bintu nakunze kujya mbigeraho ikibazo ubwashize naga nigeze nkora ikiganiro gisa nkaho kibaye impaka ndi gukoresha umuntu bita Ezekiel na Karosi reka mbavuge kuko bateye amagambo cyane kajya mvuga ni okay ngende umupagani mwe muri abakozi b'Imana ni mwe mwaka nabake mwakanyereye imbuto nabakozi b'Imana kuko icyo gihe bari kuvuga ngo bari muri umunyabyaha bari muri mu gace kabavuga ngo kivuga butumwa kavuga ngo nabakozi b'Imana abiyita abakozi b'Imana ariko si ukuvuga ngo kuba umuntu ari intyoza si meaning igaragaza ko nkorera Imana imbuto nera basengera abantu ibimbamo impano n'agakiza biratandukanye yego naravuze ngo niki kintu gishobora gutuma nkanjye Gakire uhinduka mpinduka nimba ko kuvuga ko ndi umunyabyaha yego ndiwe ndanabyemera niki kintu gishobora gutuma mvuga ngo reka koko ndabona ukuntu uyu muntu abayeho anyereye imbuto nziza arankuruye kandi ubivuze n'imbuto si ukubwiriza si uguhanura si ukwerekwa si ugusengera umuntu ngo dayimoni muvemo kurya tubasengera si uguhanura kurya duhanura bigasohora si ukwigisha kurya tubwiriza abantu bagafashwa reka da n'umwami yagiraga agace ka parido sinzi kubivuga neza ariko hari ako yagiraga biti ingoma amashyi yego umuhanzi Mara yaririmbye avuga ngo nimba utaravuzwe si ibicuma bagucaga yego ahubwo bakugiriye ibanga ko ari umwami ukabaha ibicuma by'inzoga ariko si uko wari umwere kuba rero tutabavuga si uko dufite ibyo tutabavuga dufite amabi menshi ubugome bwabo ubusambanyi bwabo ubugegera bwabo ukuntu bambuye abantu turabifite kuba tutabivuga si uko ari inkozi z'ukarabe urakoze cyane ahubwo nunamfasha nyuma y'ibi bintu urashaka ko tuzakora ibiganiro kuri ibyo bintu cyane kuko ngiye bikunda kumbaho nkajya nk'ahantu nkajya nk'igasanze nkumva nk'umuntu aranyongoreye nguriya ngo wa mupasiteri se ngo wa muntu mujya mukorana ibiganiro ngo nywera hano ngo nyine urumva nshaka kubyadimira ariko ngahita ntekereza ubu twebwe igitangaza kiba mu bantu iyo bivuze ukavuga ati kanaka arasambana abantu baravuga ati uri kuvuga ni hari umukozi w'Imana mumwirinde n'umwesikoro Eliza kigananutse gukora giteza intambara cyuriya mudamu wibye akavuga ati tanga amadolari 600 niko igitambo witeka avuze kandi tujya kuri banki vuba ubizane avuga ati uyu muntu mumwirinde baravuga turi kwangisha abantu ngimbaga ngibyo bintu ngo leta irabihanira leta yanga iza ahubwo igidufasha izo nzererezi nayo mabande tuyashyireho karubanda babafunga ngira ngo bakwiriye kujya buriya dufite umuyobozi mwiza uvuga akantu kamwe gatari ko buriya nk'umunyabwenge ahita kumva ngira ngo hari video yigeze gusakara y'umukozi w'Imana umwe muramuzi kugira ngo zana ubukene bwawe hano ijambo ageraga kurivuga uyita umukozi w'Imana urakoze bamwe mu bavuga ko bakurira abiyita abakozi b'Imana umwe mu bita umukozi w'Imana muramuzi wari wafashe igiseke nimba ari cyo bari kuvuga ati zana ubukene bwawe ujugunye hano jugunya mu bukene bwa Imana rahite guha 500 Imana ako ka video ngira ngo umukuru w'igihugu yagakomanseho niba bari mu mwiherero avuga ko abantu bajya gushyiramo ayo mafaranga batakwiriye kujya kuyashyiramo kuko hari ubujiji kuko kujya kujyana ubukene n'utwara ufite tuzane Imana iguhubukire ngira ngo wenda ubwo nari mbihuje nuko waruvuze ngo aba baravuze ngo umuntu ari kwangisha ahubwo uwo muntu uri kubwiriza icyo cyigisho niwe wagakwiriye gukurikiranwa nibyo twavuze mu matora na bya bindi ngo amaturo n'ibyacome aba bapasitoro n'aba bavuga butumwa bagenzi banjye n'abahanuzi bagenzi banjye twahagaze ku bya 10 n'amaturo tubahugirimbukiro ryo kujyana abantu mu kuzimu abantu dusigara dukorera Satani mu buryo bweruye tugira ngo turi gukorera Imana kubera ko usanga tutakibwiriza ijambo ry'Imana tutakivuga ukuri twirirwa mu matiku bitewe n'iki kirasi kutumba mbere bingini nyuma icya 10 amaturo niho dukura umuvuno kandi gitangaza abana babo bakiga heza
bakaba heza ndageze gute ni byiza ko umukozi w'Imana umwana we yiga heza niba akorera Imana true nibyo nimba ari umuvugabutumwa aho kikimbabaza nuko abakozi b'Imana baba mu mwuka neza banyabo basikigingiye intumbi zikicara mu masezerano yabo cyane kubwira se ngo babubakanye za Kibaga bagana he hose aho rero niho hari ikibazo harimo n'ibingibi ndi kuvuga by'uyu mugabo aho ni mwaba mwe ari mwe muri mu buyobe ntago turi mu buyobe abatazi uburyo ushobora gucuruza Imana yaguhaye dukura amenyo se natwe mugani w'abandi nukuvuga ngo umukinnyi atungwa n'akaguru umunyamakuru agatungwa nibyo bakwiye kudushyigikira bakadutera inkunga nibyo umukozi w'Imana agomba gutungwa n'impano n'imirimo nibyo impano ariko se umukozi w'Imana akwiriye gutegeka abantu ngo tanga 100 by'amadolari utanga 300 by'amadolari niko Imana imbwiye iyo Mana ibwiye ngo tanga 3 by'amadolari itakuvugiyemo ndabyemera koko yamvugiramo uko rero inkoresheje bitanga kuyaha muganga ugiye kwivuza ariko se urayamuha nibyo none se Sam wowe uraturisha umuntu ngo gutura ni none aha ariko wabuze urubyaro umuntu ajye kugusengera Imana banza umusengere arubone namara kurubona ushime cyangwa niba umukunze wowe bivuye ku mutima wawe mushyigike mbwa ati nshingiye ku bintu ukora kwa muganga bishyura mbere nta muntu guhamagara yewe ugeze umamagara arambwira ngo nubwo abantu bagusifura bakavuga ko ibyo urimo utabizi reka ngo ushyigikire mu murimo w'Imana kugira ngo umenye nimba ari abakuburemenga umenye ko natwe tukuri inyuma inshuti z'Imana ariko adiriye mbabarira mbanze mvuga aka kantu nari nabiheriyo ni kubivuga uri umwe mu bakozi b'Imana bayida afite n'icyumbi we sindajya gusengera ariko abantu bajyayo bavuga ko hari abantu Imana ikoresha adiriye arimo n'icyumba ayoboye ibyo ni ibintu byiza cyane nk'ubu ni hari nk'igihe nk'ubu ushobora kukwicara ukabura amafaranga ugasanga uri mu bihe bibi urakennye kandi ufite impano zawe ugasanga abana baraburaye kandi ufite umwana waganuriye bakohereza ituro bibaho nkarwaza n'abana nkajya no mu ideni nkabura nayo inzu nkayaguza ngiye bijya bimbaho komeza Imana yaguhaye urazicaranye ariko Bibiliya avuga ngo nubwo nabaza umuntu sinzamubabaza iteka nzamugirira ibamba nasukeka ko ubwo ubukode nzaboheramo Yesu yahindura ibihe nasukeka ko ibyo ngibyo bimbaho byose bimbaho Imana yahindura ibihe ikano ubugiye nkari ukajya uturisha ukazana abantu ukabanza ugakuramwa abantu ntuzaza why not is umuntu wuzuye Yesu mutegeka ngo tanga ibi ubundi Yesu bamuri twebwe aragutegeka ngo ndumva nahaswe nibi reka nkubwire ngewe reka musoma utari warengaho gateje Imana nkorera yego ndi ahangaha ndi kuri kamera yego umuntu yarambwiye ngo ndashaka gushyigikira mu murimo w'Imana kugira ngo umenye ko ibyo ukora tugushyigikira nari mfite ibintu byo gushaka kugura ibikoresho urabizi ko nkoresha ibikoresho byanyu icyo nshaka kukubwira kanongereho akandi kantu utari waharenga ni byiza umukozi w'Imana adiriye uwo muntu Imana yaramukoresheje abona mashine nziza cyane ariko hageze n'undi Imana ikoresha akabona kamera hageze n'undi Imana ikoresha hari ubwo n'ibiki ukabona mikrofone ubundi ukakora icyo nshaka kukubwira uwo muntu yamaye amafaranga yego yaramwe sinzamuvuge kandi ntago yayamaye ngo ngewe ngo bampaye amafaranga yari make arambwira ngo uyagura amayinite ugiye akoresha umurimo w'Imana usengera abantu kuko ikiganiro cyawe nakibohokeyemo angurira amayinite none si ikoresha umuntu akangurira amayinite ntiyamukoresha nkabona inzu none se reka nkubwire abatubanjirije bose uzabaze bariya basaza nawe kandi wabaye mu bapantekote urabizi uzabibaze Imana ikoresha abantu kugira ngo tubeho sibyo ariko ntabwo Imana ijya dukoresha ngo ducucura abantu ubacucura kubanyaga utwabo twose ngo niko Imana ivuze none icyo nshaka kuvuga aba bantu turi gucira imanza uriya muntu yego abenshi n'amabandi n'abasambanyi bajya mu bapfumu hari uwo nzi ngewe adereye yego hari uwo nzi wazaga ujya hano kuri YouTube apana no online agatanga ibiganiro akavuga ko asengera abantu kandi ari umurangi komoteri
hari n'undi nzi ujya mu bapfumu akambara akantu hano kugira ngo abone uko akora ibitangaza. N'izi Zoom hari abo nzi bakora ibitangaza kuri Zoom ariko utasengera dayimoni hano, dayimoni ya nyayo ikavuga ati nawe uraje runaka. Ejo narabonye filime we rekeraho, ejo narabonye filime kuri televiziyo. Ubwo impamvu mbyise filime ni umukozi umwe mu bita abakozi b'Imana, reka njye mbivuga gutyo ngo niko umwe mu bavuga ko ari abakozi b'Imana, umwe mu pasiteri kuri televiziyo imwe runaka, ari amateraniro yenyine bari kuyanyuzaho kuri televiziyo. Ndeba filime, urumva bamwe namenye ko ibyo bintu narabimenye mbere. Bategura abantu ukavuga ati reka mfate umuntu mukuru Nyamasheke, nta muntu n'umwe umuzi, aze ari kugenda acumbagira yavunitse n'ikibande n'ibiki, mushyire hariya mu bite za faya zanjye, mubwire ngo haguruka ugende, Imana irakoze, haleluya, vuga imirimo yawe, vuga uburyo wari umeze, vuga uburyo ubu ngubu umeze, vuga imirimo y'Imana, uvuge ibyo bintu byose. Ejo nongeye kureba filime, ubwo impamvu mbyite filime nuko nabirebye muza n'inyurabwenge, ndavuga no hari ibitangaza byinshi Imana ikora, barabikora mu cyumba cyawe hari abantu bahakirira, nta kamera tuzanamo. Yego, izi mbago bazerekana ku bantu, aba bantu kuki batitangira ubuhamya? Hari n'abantu nzi bajya basengera abantu bagakira, ariko baraza kati runaka yaransengeye, ariko aba bantu baje bakajya HVP Gatagara ko tuhafite abantu bafite ubumuga, dufite ibigo byinshi hano mu Rwanda. Bavuze ngo mundangire nkana ari umuntu ngo yego nyine nibyo ndi kukubwira. Abo bantu nk'abo bari gukiza abantu, dufite abantu bari Nyabugogo ku muhanda bahamaze imyaka ingahe, wamfunguriye wagiye ugakora igitangaza ugahagurutsa uwo muntu akagenda, ko ariko byibuza tuzavuga ngo twari dusanzwe twese tumuzi, nawe urazana umuntu from nowhere nta muntu umuzi. Rero icyo nshaka kuvuga kuri ya muntu sibyo, niyo wenda twabite niyo topic twariho tuganiraho. Yego, ntabwo icyo nashimiye Imana nuko yitaye ku mwana, naho aba bose babivuga n'ababiri inyuma tubashunguye twakuramo urukungu ni za ntumbi. Yego, nicyo nshaka kuvuga. Ubundi umupasitoro ntabwo abona umwanya wa nyawe wo kuvuga ubusa. Umwapotere ntabona umwanya wo kuvuga ubusa. Umurimo w'Imana ujya kugera kuri standard yo kuba potere. Nanjye adresse njya njyabo kubera ko ora ndara nsengera abantu mbihanisha njya kubwiriza, kandi ngewe nta n'idini ngira, uranyumva? None umuntu ngo ni umushumba, ubuse baminyoni baruhuka ryari, bagitwaza baruhuka ryari, zigira inshuti zaruhuka ryari, arewe none se badezire baruhuka ryari? Saba pasitoro uzababaza. Ba Masengo baruhuka ryari? Saba bishop, si bishop Masongo. Unofate bishop Masongo wari nabo bita ufate nabo ku mihanda we. Mujye mureka mutuze mugende gakikenye mwanzo kinamusho. Ngambaza. Reka dusoze kandi wakoze cyane. Icyo nshaka ko dusoreza ahubwo ngira ngo ibi bintu byose uri kubyitegereza ukabona biri gukorwa na nkabita abakozi b'Imana, cyangwa se reka mvuge ko ari bagenzi bawe. Biri gutanga, biri kwica isura, biri kwangisha, biri gutuma nkanjye ndeba n'undi muntu wese ureba ikintu byanga ibintu bituma bikora. Ubu ngubu abantu bari gukirizwa muri iki kinyejana bafite ibibazo. Nibura natwe twagiye tubona abantu baducyaha, twagiye tubona abapasitoro bafite impano akakurondora, twagiye tubona abantu berekwa bakabana n'Imana, Imana ikabakoresha iby'imbaraga. Ariko ikintu giteye agahinda kibabaje, umuntu wo gukizwa mw'iki gihe biri kugorana cyane. Kubera iki? Abantu bararaswa ariko babuzeho barasukira kubera ko turi intumbi, twabaye babi. Abantu barasambana ntabona aho yaturura ubusambanyi, abantu bakeneye gusenga ntabona aho basengera. Kubera iki? Azabwirwa n'iki ko ndi mu mwuka w'Imana, ndi kwirirwa mu matiku y'ubusutwa, sinuba ku bwami bw'Imana. None rero igitangaza abantu bakazamukira kuri titire y'ubupasitoro. Titire ya pasitoro si inshingano igaragaza cyuko umuntu yuzuye umwuka wera. Bantu b'Imana mureke mbabwire, sicyo kigaragaza ko rata kubona tubwiriza hanga
kubona tuvuga mu ndimi cyo kigaragaza ko twuzuye umwuka wera, ahubwo ibyo uzanyumvana mu gikari umpamagaye, imbuto uzasangana nge nawe tuvuganye, nibyo bizagukurura bikagaragaza ko ndi umukozi w'Imana. Ngira icyigisho kivuga ngo itonde mu rugendo gutati Kanani n'ibyatuma utagwa mu butayu. Kuba umuntu yabwiriza ari intyoza ari ingeso nziza si cyo kigaragaza cy'uko umuntu yakijijwe. Rero Imana idufashe, itugirire neza, iduhe gukizwa, dukizwe neza, twirinde, kubera ko dukeneye kuba abana b'Imana kuruta uko tuba abantu b'Imana. Nicyo navuga, Imana iduhana umugisha. None rero Sam ari kumbaza ati se ni ibiki byangiza? Nta kindi byangiza twangisha abantu Imana okubakundisha Imana. Nicyo navuga sa. Adire arakoze cyane, ngira ngo abamukeneye nimero ze ndazishyira hejuru, abantu banibuke kujya kuri channel bakore subscribe. Imana igumugisha cyane ku bitekerezo byiza. Urakoze cyane. Amen. Kiganiro kimugirira umumaro, mwuka wera bane nawe mu izina rya Kristo. Amen.